Yes, alright, nizere ko mumeze neza cyane by Kaze None kuri The Focus. Ku itangiriro ry'agafilme kacu bahita batujyana mu gihe cy'1920 aho mu icyo gihe aribwo ubutegetsi bwa Bongereza bwakoronizaga Abahinde ndetse ahangaha wari uyoboye abasirikare ba Bongereza Governor Scott Buxton we n'ingabo ze tubabona aho bari bari mu gacyaro kaba gatuwe n'abo mu bwa bakani. Ahangaha rero haba ari umugore we Catherine Buxton ufite akana k'agakobwa yakunze kakiri gato ndetse aka kana gato aho bakaba kwitwa Mary. Uyu mugore aba yabwiye yuko gafite ubuhanga mu bintu byo gutera ihina nkuko aranabimukorera hanyuma ahita ajya gusaba umugabo yuko bagatwara. Umugabo rero yasaba umwe mu basirikare be gutanga ibiceri ku babyeyi babanje kugira ngo no kubashimira. Ndetse ahangaha tubona ko aho ngo ni Mary kari gutwarwa na wa mugore ariko bigaragara ko atari kubishaka kinjizwa mu modoka kubona ko ari ku ngufu neza. Mama wako rero utashaka gutakaza umwana yakoreshaga agategeko kose yarafite yuka ku modoka za guverineri aho yaje kuzigeraho arangije arapfukama ari kugira ngo ubyuze asaba imbabazi kwa musubiza umwana ariko kukanya umusirikare wa guverineri isazana arunga uruti rukomeye amukubita n'ubugome ku mutwe ku byo umugore se kubita hasi ndetse umugore ahita yitaba Imana. Umwana we ari kubirebera mu modoka amarira aramwica. Amashuri ahita akomereza mu matware y'abakoloni b'Abongereza mu mujyi wa New Delhi. Ndetse aha abari abaturage benshi bo muri uyu mujyi bari kwigaragambya kuko ukuntu bari barahawe akazi nabona ubuyobozi ariko bukaba bwari bwarabambuye. Gusa mu basirikare b'Abongereza habarimo n'abo bahinde biyemeje kuza gukorana n'abangaba b'abakoloni. Imyigaragambyo yarakomeje gukomera ku buryo hari umwe mu bigaragambya wahirashibuye birangira rimenye imwe muri kadiri za guverineri. Guverineri rero umujinya wahise umwica aho kanya ahita asaba umwe mu basirikare be kugenda agasohoka hanze agafata umuntu ukoze ibyo bintu. Umwe mu basirikare b'abahindi barimo ahangaha rero yahise asohoka utoroshye cyane kugira ngo ajye gufata wa mugabo ndetse nubwo byamusabaga kurwana n'ibihumbi n'ibihumbi by'abari bahanze bari kwigaragambya ariko uyu musirikare ntabwo yigeze acika intege kugeza igihe yafashe uwo muntu. Ndetse ahangaha rero tumenya yuko uno musirikare uba yitwa Ariwenyine wari umusirikare mu Bahinde ariko wiyemeje gukorana n'Ababongereza. Umunsi ukurikiyeho rero tubona abasirikare b'Abongereza bateguye icyo nakita nk'icyorori cyo kugira ngo batange ibihembo ku basirikare bitwaye neza ariko nubwo Rama yarakoresheje imbaraga nyinshi kugira ngo arebe ko yaba umwe mu basirikare bitwaye neza ariko ntabwo ari guhitwamo. Ibi bintu rero byateye umujinya cyane Rama ku buryo yagiye atangira gutura umujinya za patching bag bitorezo gukubita amangumi. Nyuma y'icyumweru kimwe rero umwe mu bahagarariye abaturage b'Abahinde yaje mu rugo rw'uwungirije guverineri n'ubundi w'Abongereza. Ahangaha rero yarazanye ubutumwa kugira ngo azamufashe abujyane kuri guverineri mukuru aho ngo bashaka yuko barekura wa mwana ngo ni Mari baba barafashe barashimuse muri cyacyaro cyo muri Gani mu cyumweru gishize. Umwene buno bwoko uba burinzwe n'umwe mu bagabo batoroshye ndetse akaba ari n'igisimba uwo witwa Kamarubim. Ndetse kandi uyu mugabo ari kuvuga yuko uyu guverineri aramuka atari kwiyekanira kuvuga ngo ni Mary bizasaba vimu ko yizira kuza kukifatira kandi ngo nibyagenda gutyo azaza yica buri umwe wese azasanga ahangaha harimo na guverineri ubwe. Gusa uno mwungiriza wa guverineri nawe ubura aho ngaho atumva yasuzugwa ibyo wa mugabo uje guhagararira abaturage amusabye ahubwo aramubwira ati uzagenda ubwire ngo uwo mugabo wiyumva ngo ni vimu azaza amufatewe ko tubirebe. Amashuti akomeza muri bwoko bw'abagani aho tujya tubona bim umurinzi w'ubwoko bw'abagani nk'uko wa wundi uhagarariye abaturage bamaze kubivuga. Abantu bose rero ranga baba bamwubaha cyane cyane kubera ukuntu vimu abagira ibintu by'ubumuntu n'impuhwe ariko akanabahiriza inshingano zo kurinda abaturage bo mu bwoko bwe. Ariko ngo ntabwo aba ari wenyine kuko n'inyamaswa nk'ingwe abacishamo akazi kubita ishyi rwose ndetse nawe ari meze nka mubi cyane aba arakubisiye ingwe n'ibirura byose yashyize hasi kubera ukuntu abarenze. Ndetse ahangaha bimu yakiriye amakuru y'uko hari ako wakitwa Maringo kaba karatwawe ku ngufu na guverineri kavuye muri cyacyaro abashinzwe kurinda kuko ndetse kandi abasirikare b'Abongereza barasize banishe mama we imbere y'uko batwara umwana. Acyumva ayo makuru rero aho kanya bimu yahise yitegura hanyuma ahita yerekeza mu mujyi wa New Delhi kugira ngo ajye kwizanira Mari we yarashimuswe. Igihe rero bimu yari akimara kugera mu mujyi wa New Delhi yabanje kwigira nk'umuntu w'umukanishi aho ngaho ku muhanda ku buryo igihe kimwe hari umusirikare w'Umwongereza aje gukoresha moto aho bimu yagiye arayikora ariko wa musirikare imaze gukorwa kugira ngo amwishyure ahubwo yatangiye kumukubita byatarambwaye ko nta musirikare ibyo wishyura wiri nko muri Congo. Kandi kubera ukuntu bimu nawe atashakaga yuko ibintu yaje nko kuneka bita bipfapfana yaremeye rwose uburakari bwarabwigumanira ntiyirwanaho. Amashuti akomeza yo muri cya kigo cy'abasirikare b'Abongereza ahangaha ari no kubera inama muri aka kanya bihita bigaragara yuko gavana nawe yasanzwe afite amakuru ya wa mugabo witwa bimu uba ari ushinzwe gucunga ka gacyaro ngo ni kane no kubarinda.
bazungu kwe ukuntu n'umugabo yanditse izina mu bintu by'ubugome no kwivuga n'abanzi ngo babisaba ikibazo n'abazira. Catherine rero umugore wa guverineri akanya isatangaza yuko azazamurira ranka ry'umusirikare wari wese uzajya gufata bimu akamuzana bakamukubita bakanamwica. Aje byumva rero amusirikare yonera amayisi ajya imbere ndetse yemeza kuzajya gushaka umugabo cyane ko kubera gushyanuka rwose ngo ashaka kuzaba generali muri kino gisirikare cy'Abongereza. Ku rundi ruhande ariko bimu nawe yarimo yigendeshwa yikatishwa hafi y'urugo rwa guverineri abari kugira ngo arebe ko byuzabona akavuga ngo ni imari. Aho ngaho rero atabishaka yaje kubona umwe mu baturage baturuka n'ubundi muri ka gaceke ari gukubitwa n'umusirikare, ariko nubwo abashaka kuza kumukiza igihe yari kubitekerezaho hari aho wakahise kaza keza gahita kabuza umusirikare kureka gukora ibintu nk'ibyo by'ubugome. Kumbe bimu nawe kandi abakobwa aba afite ukuntu yagakunze kandi abanashaka kuzajyanda akikundisha kugira ngo azabone ukuntu yinjira muri ino nzu ya guverineri. Amashati akomeza kuri Rema na Wonkereve Katsururu. Kumbe burya by'aka kanya baba bagiye bakigira nk'abamaniko n'ubundi ngo bashaka kurwanira ubutegetsi bw'Abahinde, ariko ibi ngibi bari kubikora kugira ngo bazabashe kumenya ahantu bimu abahiririye. Rama rero yatumye abantu bose bari aho ngaho bamukunda avuga yuko ngari kumva ashaka kuburirwa irengero hanyuma ngakisubirira iwabo baturutse mu Bahinde ngo ndetse akabona ubutegetsi bw'Abongereza bwabavuyeho aho igihugu cyabo kizongera kikagira ubwigenge. Aya magambo rero ashimishije abantu bose bari bari aho ngaho kuburyo bose batangira kumwubaha ku buryo n'umwe mu bakorana na vimu yiseza witwa Vika. Uyu mugabo mu by'ukuri utazi yuko uyu Rama abasanzwe ari umusirikare ukorera Abahinde atangira kumwaka ubufasha bwo kumushakira aho kuba ngo ni imarika bakarashimutswe n'abasirikare b'Abongereza n'ubwo batazi ko bari kunegurira abazima mu ndaro. Ndetse uyu Vika bari kubwira Rama yuko naramuka abyemeye azamuhuza na bimu cyane ko ari we wayoboye abantu bose bari kurwanya ubutegetsi bw'Abongereza. Akanya rero Rama yahise abona yuko uyu mugabo abasanzwe akorana na bimu ndetse ako kanya ahita yemera ko agomba kumufasha. Byanyarureshwe gusa igihe Vika yatwaye Rema kujya kubonana na bimu bageze mu muhanda bahagarikwa na bariyeri y'abasirikare b'Abongereza. Akanya rero Rema yahise yigira imbere ahita abereka icyangombwa cy'uko nawe ari umusirikare w'Umwongereza ndetse kikibereka aka kanya bahise bemererwa gucaho. Ariko muri aka kanya Vika ahita abona yuko uyu muntu aba yizeye ngo ni Rema abasanzwe n'undi ari umusirikare ukorana n'Abongereza. Aka kanya rero mutipe yatangiye kwirukanka kimwe n'amaguru hanyuma Rema nawe akomeza kumwirukankaho. Ndetse ku bw'amahirwe uyu Vika yabashije gucika kubera ukuntu yagiye mu bantu benshi, ariko akigereye neza aya makuru yahise ahereza bimu ukuntu ibintu byose byagenze. Hanyuma mu minsi yose ikurikiraho bimu amusaba yuko agomba gushaka uburyo aba yitsimbye. Kuri uwo munsi nimugoroba rero tubona umwana wari wafatiwe hasi mu mazi kubera impanuka ya gari ya moshi yari imaze kuba. Bimarura aho hafi abona impanuka aho kanya yahise agenda yicara kuri moto kugira ngo arebe ukuntu yatabara umwana. Noneho bihuriranye Rama nawe wari uri aho ngaho neza bose barafatikanya aho nawe ahita agenda kuri indogobe akihutira kujya gutabara umwana. Gusa bose nta n'umwe ubuze undi, ari bimu na Rama barafatanya bagatabara wa mwana. Hanyuma bamara kumutabara bose bikarangira babaye nk'abantu bamenyenye n'ubu bose nta n'umwe ubuze imyirondo ya mugenzi we. Bose babisinya amazina bimu avuga yuko yitwa Vijay mu gihe Rama yavuze ko yitwa Sanju ndetse akaba aturukana muri Iran. Ako kanya rero kuva umunsi babaye inshuti cyane cyane kuko Rama atarazi ko bimu ari umuntu mu by'ukuri amaze iminsi ari guhiga n'undi nawe akaba atarazi yuko ari we muntu ari kurwana nawe. Uko iminsi rero yakomeje kwicuma aba ngabo bakomeje kuba inshuti, ariko n'ubundi Rama ataramenye yuko bimu ari we wa muntu amaze iminsi ahiga byatari n'ubwo bamubijije icyuye. Gusa igihe kimwe bimu yabonye akagakobwa keza n'ubundi kabaga muri ya ngoro y'Abongereza kandi aba yaragakunze byatari, hanyuma aya makuru ahita agenda yasangiza Rama amubwiye ko kano kakobwa yagakunze. Agakobwa kaba kitwa Jennifer. Ndetse bimu akimara kubwira Rama yuko kano kakobwa yagakunze, Rama nawe yaramufashije kugira ngo byibuze arebe yuko abantu babiri yabahuza aho yateguye imisumari aho umukobwa yari agiye guca imodoka itoboka. Amapine akimara gutoboka rero Rama yahise asaba bimu kugenda agafasha umukobwa kugeza igihe aba bombi batangiye kumenyana bakanaba inshuti. Bimu yaramufashije ndetse nyuma amuhereza n'akarifuti ko kumujyana ku isoko. Aho bageze umukobwa yamushimiye yaje ahita anamuhereza ka invitation kugira ngo azaze handi n'ubundi ababa mu rugo rwa guverineri. Bimu riranga yahise amera nk'umuntu wishimye byatari, ariko n'ikiyongereho aba ari no kugenda agana ku nzozi ze n'intego ze aba yarapanze zo kwinjira muri ya ngoro aho guverineri ababa. Umunsi w'icyo rero tubona Rama na bimu baje mu kirori bikwije aho tubona akakobwa ngo ni Jenny kaje kwakira bimu neza rwose aho kanamutumira ngo aze babyinane. Gusa hari agatipe kaho ngaho n'ubundi kakazungu katakunze uno mugabo uri kugateretera umukobwa ko kamukundaga kumurusha
aho ku bushake kaje karamutega karamusabye mu bantu. Rama rero utarakunze ukuntu umushuti we bamusebeje ashyira mu muziki gakondo w'Abahinde, hanyuma uko ari batatu n'undi mutipe babyinnye imbyino z'Abahinde birimo ubwenge, ibintu byatumye bahita bigarura imitima. Nyuma icyo cyarangiye, hanyuma wangu ni Jenny karongera agatomera Bimunono kugira ngo azaze neza mu rugo kwa guverineri, cyane ko n'umukobwa ari ababa. Ati byumva rero Bimunono n'ubundi byishimo byaramwishe, cyane ko yari kugenda neza yigira intego ze nubwo nakano bakobwa bagakunda. Bahise berekeza rero akigerayo Bim yahise yigira nk'umuntu ushonje kugira ngo umukobwa ajye kumushakira ikintu cyo kurya, hanyuma umukobwa akigenda Bim yatangiye kugendagenda kwa guverineri hose kugira ngo arebe ko aho ngo ni Marika bagafungiye. Bim ashatse abakobwa bose barimo kashimishaga abakobwa bose bangaho mu bwami, hanyuma aza ugasanga agafungiye ahantu wagira ngo ni nk'inyamaswa. Arimo aganira n'aka gakobwa yagasezeranije yuko byanze bikunze azagakura ngaha mu gihe cya vuba, ariko bitari ubu ngubu. Tugiye muri byinshi rero tubona Bim yasubiye aho asanzwe apangira gahunda zo gutera ibwami, ndetse ahangaha ategeka abasore be bose kwitegura, cyane ko ngo mu ijoro aribwo bagomba gutera ibwami bakajya gutabara ka gakobwa. Dusubiye kuri Rema rero nawe aba yafashe wa mutipe unipika ari kumutocenga amubaza amakuru y'ahantu Bim abaherereye, gusa nubwo yatocarinzwe mu buryo bukomeye rwose. Pika yemeje yuko yakemera agapfa kugira ngo abe umugambanyi ku gihugu cye. Nyuma rero yo kumva aya magambo, Rama nawe yabaye nk'umuntu ugezemo akantu k'amarangamutima, ariko ibyo ntabwo byamubuje n'ubundi gutucaringa bika n'ubundi byatari. Ariko nimugoroba igihe Rima yabaye nk'ugoswe gatoya, hari inzoka y'uburozi bwa danje yaje akukanya Vika imusimbukiye ahita yifata, arangije ahita yiterera kuri Rema ihita imuruma, birangira imushyizemo uburozi bwa danje. Akanya rero Vika yahise amubwira yuko ngo abantu bonyine bafite umuti ushobora kumuvura ari abo muri bwa bw'abagani. Akanya rero Rama yahise yirukanka kugira ngo arebe ko yajya kureba mushuti we Bim arebe ko yamwaka ubufasha bwo kugira ngo amujyane kwa muganga. Akigera rero aho Bim yari ari, umubiri we rwose yamaze no gucika intege ku bisazi kubera ukuntu uburozi bw'inzoka bwe bwamaze kugenda bujya mu mubiri hafi ya hose. Bim rero akimara kubona yuko Rama rwose aba nta yandi mahitamo afite, aba yarembye kandi akabona yuko n'undi yazize kurumwa n'inzoka ifite ubumara bwa danje, yahise yifashisha wa mutino ndomo wa gani kubera ko nabawe waho, hanyuma ahita awunywesha Rama ako kanya. Ahita anamwambika umukufi muri bwa bwoko bw'abagani, umukufi natonga nk'umurinzi wa danje iyo umuntu ari mu byago cyangwa arwaye. Akanya rero Rama yahise abona yuko Bim nawe ava muri bwa bwoko bw'abagani, kandi nawe umuntu yari amaze iminsi ari gushaka, ariko kubera ko n'ubundi yari akirembye byaho kanya nta kintu na kimwe yari bukore. Bim rero yasabye Rama yuko agumanga mu gihe agiye kujya gutabara agakobwa, bivuga ko nawe atarabizi yuko uyu nguyu ari we mwanzi we bari guhangana. Asigaye amubwira ko agiye ibwami n'ubundi gutabara ka gakobwa ngo ni Marika bakarashimuswe. Gusa Rama nyuma yasigaye babaye byatari, cyane ko arabizi neza ko bashuti be bagiye kugenda bagafatwa ndetse bakaza no guhanwa. Dukomeje rero aho icyoro cyari cyabereye, kandi n'ubundi mu matwari ya guverineri tubona Bim na bagenzi be batera. Ariko amashobota akomeza batwereka mbere ho gatoya amateka ubundi ya Rama n'inkuru y'ubundi ya nyayo. Rama mwenyewe aba yarigishijwe imirwano no kurashisha imbunda akiri mutoya cyane kandi abimetirije, ku buryo ngo umunsi umwe yigeze kwatakwa n'abasirikare b'Abongereza, hanyuma abantu bose bo mu gacyaro ke harimo mama we na mama w'umwana ababona bose bari kwicwa harimo na mushiki we. Rama wari ufite amarira menshi noneho bihomera ku mibare yabonye na papa we bamurasa. N'umujinya n'agahinda rero Rama yafashe imbunda ndetse anivugana abasirikare benshi b'Abongereza, ariko byaho kanya papa we yamubwiye yuko keretse yaba nk'abaturage bose bari bafite intwaro kugira ngo birwaneho, kubera ko imbunda imwe nta kintu kimwe yari bubatware. Ndetse papa wari kumubwira yuko babaye babonye nk'izo mbunda bano bashenzi b'Abongereza bari kuhita babavaho burundu. Rama rero akanyisezeranya papa we yuko nakura azagenda agakora ibishoboka byose aho azagenda agashimuta imbunda zose z'Abongereza, hanyuma akazereza abaturage bose bo mu cyaro cye kugira ngo bazabashe kwirwanaho abo bajinga b'Abongereza igihe bazongera kubatakira. Nyuma y'ibingibi rero papa we yambaye igisasu arangije agenda agana mu basirikare b'Abongereza, hanyuma asaba Rama kumurasa kugira ngo cya gisasa bafite giturikane b'abasirikare bose baba bamukikije. Igihe rero papa we yamaze kubageramo hagati koko barimo bamunyuzura, Rama n'amarira mu maso yabuze ukundi abigenza yirasira papa we kugira ngo cya gisasu yari yambaye giturikane abasirikare bose, ndetse byaje kurangira abo basirikare bose nta n'umwe urokotse.
akandika kuryo kabaye ngo muri cyo cyaro n'ubundi kimwe nyuma y'imyaka mike yabyabindi bibaye ari Kurama no yarakuze Rama rusiga ari umusore yarafite aka girlfriend kitwa Sida aha Rama yatuburenganzira shiriwe n'abaturage bose mu cyaro cyo kugira ngo agende yinjire mu gisirikare cy'Abongereza kugira ngo azabashe kubona amahirwe yo kuzaba general mu gisirikare cyabo ari nabwo buryo azabasha kubona intwaro azazizanire bano baturage kanyuma na nyuma angarije tubona yuko Rama mu byukuri atari umugambanyi w'abaturage be ahubwo barabikoze akijijisha kigira nk'umusirikare wa kugira ngo azabashe kubona ukuntu azabiba intwaro akazishyira abaturage bo mu cyaro cyo bakirwanaho mushi dukomeza tubona Rama nimo yandikira akabaro wa mushebe ngo ni Seda ndetse angari kumumenyesha ibintu byose abamaze kugeraho hanyuma akanamusezeranya yuko azaza kumurira kandi mu gihe cyavuba umusukurikiyeho Rama yahawe inshingano na guverineri zo guha igihano bimwe kuko yari yafashwe n'ubundi ariko mu imbere mu mutima we Rama yumvaga adashaka guhimukira umuvandimwe ndetse akaba n'inshuti ariko kubera ukuntu yagombaga kuguma ari ibanga nta muntu umwe ubashije kumumenya yagombaga kubikora ibyo yari yamusabye amaze kumudyagwa rero bya bitsinga bakubitaga abantu kera by'ubugome yasabye Bim yuko yapfukamira guverineri w'Abongereza akemera ubutegetsi bwabo ariko ibingibi Bim n'undi yarabyanze avuga yuko ubwo yahitamo gupfa aho kugira ngo apfukamire abantu bagingo babaraje kubatera mu gihugu cyabo ari byumva rero Rama nawe twabonye yuko yisabunga nk'amarira y'amaso kwa kwiyumvaga ko bahuje nk'intego gusa mukomeza gukubita kwa Bim abaturage byaje kurangira basaze kuko batashaka kubona intwari yabo ikubitwa hanyuma bihita bisubikwa ibyo kumunyonga nimugore rero tubona Rama ahabwa inshingano zo kujyana zimwe mu ntwaro muri kampu y'Abongereza ibiri mu mujyi wa Mumbai ahanga rero abariyo mahirwe yari amaze igihe kinini cyose ategereje cyane ko zino ntwaro yari kuhita ziyobya akazijyana ubwo muri cya cyaro cyabo ariko Rama aka kanya nanone abafite ikibazo kubera ko mu gihe kitarenze umunsi umwe cyangwa iminsi ibiri nabwo Bim abagomba kunyongwa kandi Rama yagifata ikintu cyo kujya muri Mumbai byari kurangira atabashije gutabara umuvandimwe we ubwo byaje kurangira Rama yiyemeje kureka bya bindi byose yarapanze byo kuzibira intwaro abaturage be mu gace ke hanyuma yemeza kujya gutabara Bim aho bari bagiye kumunyongera umunsi ukurikiyeho rero Rama yagiriye inama guverineri yuko ngo bagomba kwicira Bim ahantu ku mazi bakamubwira yuko kuza kubikorera hagati mu mujyi bishobora kongera guteza akavuyo mu baturage bakongera bakabatera bikaba byatuma n'ubundi ibintu bitagenda neza ndetse Rama anasaba guverineri yuko bazana agakongo n'imari bari barashimuse ngo cyane kane kuko kava muri rw'abagani kaba kagomba kubona yuko intwari bizeraga iri guhabwa igihano kugira ngo hatazongera kugira umuntu ubitinyuka guverineri nawe abyumvise mvana igitekerezo cyiza ahita asaba Rama yuko iyo ngibyo agomba kubikora rwose gusa mu by'ukuri ntago yari intego ya Rama kubera ko umutwe yaramaze kugira gahunda cyane ko yashaka gutabara Marina Bim cyo kimwe nimugoroba rero tubona Bim ari gushyirwa mu modoka kugira ngo yerekezwe handi ku mazi aho agomba kunyongerwa ariko mbere y'uko imodoka igenda wa onkle wa Rama yamuhaye urwembe n'ibanga rikomeye kugira ngo aze kubasha gukata imigozi bamuziritse ku maboko ye umunsi ukurikiyeho rero Rama na guverineri n'abandi basirikare benshi berekeje handi ku mucanga aho uyu munsi aho ari umunsi wa nyawo kugira ngo banyonge Bim noneho ariko igihe bimwe bajyayo Rama hari igiti yakubise arakigusha kugira ngo arebe yuko guverineri yagira impanuka ariko kubw'amahirwe make guverineri rwose abaho ndetse muri aka kanya guverineri itabona yuko Rama nawe umwenye aba ari ku ruhande rumwe na Bim aka kanya rero guverineri yatangiye kurasa imodoka ya Rama ibintu byahise binatuma imodoka ye yihinanga ikora impanuka yatanje gusa Rama urusigaranye agatege gakeya yari yaranje rwose yirukankira mu mashyamba aho Bim yaragiye kunyongerwa ndetse ari kwerekezayo byamusabye kugenda ahangana n'abasirikare benshi b'Abongereza bari barimo bamwirukankaho gusa nyuma gato Bim nawe wari watangiye kwihambura ya migozi yari imuziritse yabashije kuyikura ndetse atangira gukubita abasirikare bose bari bamurinze ariko ku rundi ruhande cyo tubona nuko na Rama nawe yaramere nabi abandi basirikare bose barimo bamwirukankaho abanigagura bya danje Rama rero yakomeje kwirukanka agana ahantu Bim yari ari we na Kamari ariko Bim akibona Rama yatekereje yuko nawe abajanga kugira ngo amute muri yombi hamwe n'intingi zose rero yakubise Rama byatari ndetse yaragiye no kumwica arangije amusiga hasi ahita yifatira ka gakobwa bavaho ngaho baragenda ndetse nyuma gatoya Rama nta kindi kintu cyagomba kubaho yagombaga gufata nk'umugambanyi n'ubundi agatabwa muri yombi amashuti akomeza rero nyuma y'amezi makeya aho kugeza amaginga y'abasirikare babonyeza n'ubundi babatorongera gufata cyangwa ngo bakiryera Bim ariko Rama we kano kanya aba ari imfungwa afungiye muri gereza mbi cyane ndetse yabafatwa nk'inyamaswa buri munsi atocaringwa
ndetse nyuma yaje no kwimurirwa mu kagereza gatoya cyane kaba gafungiyemo hasi aho batagomba no kubona izuba. Ku rundi ruhande ariko tujya tubona Mary na Vim, aho magingo ya baba bahora bimuka bava mu cyaro kimwe bajya mu kindi kubera ukuntu n'ubundi abasirikari b'Abongereza baba bahora babashaka. Vim rero byaje kurangira ageze mu cyaro cya Bisaka Village, aha ngaha rero ni cya cyaro kimwe Rama aba yaraturutsemo. Nyuma gato rero cya cyaro cyaje guterwa n'abasirikari benshi b'Abongereza, aho baba baje gushaka umuntu umwe umaze iminsi ari guhigwa, ndetse biza guhura n'uko uno muntu uri gushakishwa n'ubundi aba yitsimbye muri ya nzu ya wa mushiri wa Rama. Gusa muri akanya ko guhari umunyabwenge ahita abwira abasirikari yuko ngo muri kino cyaro haba harimo indwara kandi ngo yandura byatari, ababwira ko hose ngo korona ibamereye nabi. Abasirikari rero bacyumva aya makuru b'Abongereza ako kanya bahise bava aho ngaho cyane ko batashakaga kuba bakanza bino birwara bifitwe na za gakondo zanga. Nyuma y'uko abasirikari bose bagenda rero umukobwa yahise agenda yigera Bim yamubwiye yuko ngo yari afite fiance witwa Rema, ndetse amubwira yuko Rama ngo yiyemeje kuva muri kino cyaro kugira ngo byibuze ajye kureba yuko yakigira umusirikare w'Umwongereza azabashe kubakuraho intwaro zazatuma abaturage bangaho bose babasha kwirwanaho. Kano kanya rero nibwo Bim n'umwenye we yahise abona yuko Rama burya atari umugambanyi, ndetse atanabona yuko uno mukobwa ari we fiance we igihe cyose Rama yahoraga amubwira mu biganiro. Mbese umukobwa anabwiye Bim uburyo Rama na se kuva kera ngo bahuze barwanya abakoroni b'Abongereza babi barabasengereje. Gusa aka kanya umukobwa yahise arira kubera ko aba yakiriye ibaruwa ivuye n'ubundi kwa guverineri ivuga yuko fiance we ngo abazanyongwa ku munsi ukurikiyeho. Akibyumva rero Bim yahise abona yuko Rama mu by'ukuri ari umuntu mwiza kandi ngo yarakoze ibya bindi byose kugira ngo azabashe kwibira intwaro abaturage bo muri kano gacyaro. Hanyuma yahise yumva ari kwicira urubanza kubera ukuntu aba yaramusize kandi yaraje nko kumutabara. Yahise yemeza rero kujya hahandi n'ubundi abafungiye kugira ngo ajye gutabara Rama. Nyuma y'amasaha make rero tubona Bim mu ibanga rikomeye ari gushaka kwinjira muri cya kigo cy'Abongereza, cyane ko noneho yarasanzwe azi ahantu gereza zabo ziba ziri kuko nawe yahafungiwe. Yaje kurangira amugezeho, ndetse aka kanya Bim yatangiye kurira kubera ukuntu nawe kwicira urubanza ku bwa mushuti we kuba yaramusize inyuma. Hanyuma Bim yahise atobora akantu kari gafunze ya gereza, arangije amushyira ku bitugu bye kubera ko n'ubundi Rama atari afite imbaraga zo guhagarara. Uko ari babiri rero bagiye barwana n'abasirikari b'Abongereza, ndetse haza kubaho n'umurwano wa danje aho bari bafite imbunda, ariko ibyo bihindi murabizi niyo mbaze ngo barwanye nabo gute. Gusa barwanye nabo ku buryo byaje kurangira bahungiye ahantu mu ishyamba riri aho hafi, aho Bim yagiye abanza yitaruka guruka Rama kari gafite ikibazo. Ndetse Bim yifashishije imwe mu miti rwose mu kubw'abagani biraho ngaho kugira ngo imvune Rama barwaye zikire vuba. Mu mwanya utarambiranye rwose bya gihinde umuti wari umaze gukora ku buryo umutipe yari ameze neza. Ndetse muri ako kanya ni nabwo uwari wungirije guverineri we n'ingabo ze bageze muri iryo shyamba. Hanyuma habaye ikintu cyo guhangana none byatanje. Gusa n'ubundi biza kurangira Bim na Rama basoje abasirikari bose wungirije guverineri mu mwanya nko guhumbya muri ubu buryo. Bombi rero baranageze aho babanje guturitsa ya moto bari baziyeho itobora amarimbo, hanyuma batangira guhangana n'abasirikare rwose, ariko ubu kwa guturitsa gupfiramo n'umugore wa guverineri Catherine. Ndetse ibi ngibi ntabwo bituma guverineri asigara wenyine, gusa bimara bamenya amakuru y'ukuntu Rama ashaka n'ubundi gutwara intwaro z'Abongereza akazishyira abantu mu giturage cye, yiyemeza kujya kumwibera za ntwaro ari nako Rama yarasigaye hanze nawe ari guhangana n'abasirikare bake babi basigaye. Najya kujya muri byinshi rero umunsi ukurikiyeho Rama na Bim babashe neza gutwara za mbunda n'indi bikoresho bya gisirikare muri cya cyaro cya Visaka aho Rama yarasanzwe yarakuriye. Ndetse Rama aba yubahirije ibyo yasezeranije papa we byo guhereza imbunda abaturage bose muri kino cyaro kugira ngo bazabashe kwirwana ikindi gihe bazatererwa. Nyuma y'ibingibi rero Bim nabo bagomba gutwara ahabwa ngo ni Mary muri cya cyaro cyabo cya Gani cyari kukamaze igihe kinini abantu bose baba bagakumbuye, aho umuryango wako wari ugakumbuye byatari. Ndetse mbere y'uko bano batipe babiri batandukana Rama na Bim babanje no gukora icyo babiri barabanza baribyinira bimwe by'Abahinde nyine, hanyuma filime yacu irangira ibintu byose ari ubutamtam. Agafilime kacu k'uyu munsi nanga karangiye, nizeho kabashimishije. Ingindi The Focus, until next time, peace out.